Reka twongere tubifurize ibihe byiza mu mwese mukomeje kudukurikira. Twongere tunabahe ikaze mu kiganiro The Icon Women of Impact nk'uko mumaze no kubimenyera. Ni ikiganiro gitumira abagore n'abakobwa bazana impinduka mu muryango nyarwanda. Uyu munsi rero n'ubundi dufite umutumirwa twabateguriye. Turi buze kuganira byinshi bijyanye n'umuryango nyarwanda, uburyo twakubaka umuryango utekanye. Ndi Edite Nibakwe ukugezaho iki kiganiro, tukabana mu gihe kingana n'isaha tuganira byinshi bitewe n'isanganyamatsiko twabateguriye. Mu kanya gatoya rero ndaza kugarukana n'umutumirwa wacu. Turagarutse rero, turagarutse. Nari maze kubaha ikaze. Uyu munsi nabazaniye umutumirwa, ndabizi ko mumukunda, ndabizi ko mumukurikira. Ntabwo ari mushya imbere ya kamera. Ni umudamu nawe usanzwe ukora ibiganiro bitandukanye byubaka umuryango nyarwanda. Ni madamu Isimbi Shengero Anwarita, muzi cyane nka Isimbi rya Yesu, akaba ari umujyanama mu bijyanye n'imibanire. Uyu munsi rero muhise mumenya ibyo turi buze kuganira, nyine tugiye kubana kuganira ku bijyanye n'imibanire. Ariko iyo tuvuze imibanire, umuntu ashobora kumva abantu kubana mu muryango bisanzwe, imibanire y'umugabo n'umugore. Ariko mbere y'uko tugera ku mibanire y'umugabo n'umugore, habaho kwitegura imibanire, habaho kwitegura urugo. Uyu munsi turaganira n'abana b'abakobwa bageze igihe cyo kurushinga. Ese mwitegura gute urugo? Uricara ugategereza ko haza umusore ukunda, ukubenguka kugira ngo akubwire ndagukunda, muhite mwinjira mu rukundo, mwubaka urugo. Ibingibi kenshi binakunze no kugaragazwa n'inzobere ko bishobora kuba imwe mu mpamvu ituma habaho gusenyuka kw'ingo, kuko haba hatarabayeho gutegurwa cyangwa se kwitegura mbere. Turaza kuganira byinshi bitandukanye. Reka nguhe ikaze Isimbi rya Yesu. Murakoze cyane. Twishimiye kubana nawe. Nanjye ndishimiye kuba hano. Isimbi rya Yesu ni nde? Umuntu aramutse avuze ati ariko ubundi ni nde? Isimbi rya Yesu ni umumama, ni umubyeyi, akaba n'umugore. Ibyo bintu bibiri byose nkaba ndi n'umuntu w'abantu. Yego, umuntu w'abantu. Yego, ndi umugore wa Herve Irambona, nkaba ndi mama w'abana bane n'abandi benshi Imana yampaye. Ndi mama w'amahanga. Ni mama w'amahanga. Hanyuma nkaba ndi n'umujyanama, nkaba ndi umuntu w'abantu. Nkunda iyo ndi kumwe n'abantu. N'ubu ndishimye. Urishimye. N'ubundi tugiye kubana n'abantu kandi batari bake abari buze gukurikira iki kiganiro. Uyu munsi twagutumiye nk'umujyanama mu mibanire. Ariko iki kiganiro tuganira cyane n'abagore n'abakobwa. Turifuza kuganiriza abakobwa uyu munsi. Abasore n'abagabo ntabwo tubakuyemo. Ariko umunyarwanda yaravuze ngo umugore ni mutima w'urugo, umugore ni we ubumbatiye byinshi mu muryango, haba umuryango usanzwe cyangwa umuryango nyarwanda. Tugenda tubona imibare myinshi itugaragariza yuko habaho ubwiyongere umwaka kundi. Iyo hakozwe ubushakashatsi, imibare itangwa n'ikigo gikora statistique mu Rwanda, kitwereka divorce ko zigenda ziyongera uko umwaka uje undi ukaza. Ibi bituma hari abumva ko nta ngo zikibaho. Abasore barakubwira ati turarongora gute? Abantu basenya buri munsi. Abakobwa bakakubwira ati jyewe nzahitamo kubyara umwana wanjye, ubuzima bukomeze, nta stress nkeneye z'umugabo. Ariko ibi wajya kureba ugasanga impamvu nyamukuru ni uko abantu urabizi ikibi kiravuga cyane kurusha icyiza. Ni uko ikibi kiragaragara. Nubwo hari imibare igaragaza ko hariho gusenyuka kw'ingo, ariko hari ingo zicyubatse kandi zubatswe mu muryango nyarwanda. Reka duhere kuri iki. Wowe ubibona gute? Iyo uganiriye n'abakobwa usanga bagifite ya nyota yo gushaka, cyangwa se harimo benshi bavuga ati jyewe nzashaka amafaranga mbyare ubundi ubuzima bukomeze?
n'ubwoba abantu benshi bafite ubwoba bafite ikintu cy'ubwoba ariko ukivuga hari ukuntu bavuze ngo abahungu n'abagabo ntago bahejwe mita ntekereza ko bakagombye kuba bari kumva iki kiganiro kuko ni kimwe mu mpamvu zikomeye dufite ziri gusenya ingo ni ukubura abapapa ni ukubura abahungu bazima n'abagabo bazima kandi umuntu umugabo ibi turi kuvuga by'abagore umuhungu harakeneye kubyumva umugabo harakeneye kubyumva kugira ngo amenye umukobwa niki kandi nubundi umuhungu aba yaraciye mu nda ya mama uburere aba yarabuhawe na mama we so kumenya aho bipfira ku muhungu byaba byiza kumenya aho bipfira ku mugabo byaba byiza ibiganiro nk'ibi dufite umubare munini w'abahungu n'abagabo badakunda kwiga badakunda kwiga ugasanga abagore aho turi abakobwa turigishwa kuva na kera mbere yo gushaka ariko na group shower tubona iteka kubera ko urugo rw'umugore umva ngo umugore niwe mutima w'urugo bikamera nkaho ibintu birebana n'urugo ari umugore ugomba kwiga wenyine wahagera uraplikana nande ko nyiru bwite nawe atigishijwe icyo kibazo kirahari kinini cyane mu ngo kera urumva umwana yigishwaga na papa we bakajya kuragira abahungu sirtu bakajya kuragira akaba ari kumwe n'abapapa akareba abapapa ariko dufite generation aho kubera amateka y'igihugu cyacu n'umugambi wa satani uhereye ahantu n'ahatari intambara n'ahatari ubukene abapapa barabuze mu rugo ugasanga umwana wakuze hari manke ya fatherhood papa dahari ari umuhungu bimugiraho ingaruka kuko azaba umugabo mubi ari umukobwa azifatira uruhande rwa mama najya mu rugo azashaka kuba mama be na papa kuko nta papa waruhari mu rugo usanga icyo kintu kibangamiye umuryango w'umuhungu agiye gushinga n'umukobwa ugiye kuba umukobwa w'urugo umutima w'urugo urumva uri umutima w'urugo ariko ugezeho usanzura umutima ukaba n'umutwe uri byose bigusabye kuba byose rero reba umutima wo kuyungurura amaraso yose kakamaro k'umutima ugeretseho no gutekereza no kuba umutwe utekereza kandi mu buzima busanzwe abadamu turi emotional turi abantu bari emotionnel icyo gihe rero emotion zawe iyo urushye kubera ko wabaye umutima ukaba n'umutwe rimwe na rimwe urabasting ugafata ibyemezo bitari byo ukaruha uka stroke cancer diabetes na bya birwara byose so mu gutangira mvuga ngo ibibazo bihera he nago nari kusimbuka ntakavuza ko kuko iyaba twagiraga abahungu bigishwa bya bridal shower basi bagashyiramo groom shower bakayishyiraho ingufu ariko kandi nanone ibintu wigishwa ukuze ibingibi bridal shower twigishwa umunsi kwa gatanu twashyizeho ibipurizo turi kwishakira amafoto yo gupostinga uwo munsi ntabwo ariwo biga biriya ni ukubyibuha ku munsi w'isoko ni ukubyibushye ku munsi w'isoko uribuka tukigukuru twakoraga examen yego ako kanya ugiye kwinjira muri exam ugapanika ibisinabibonye ibisinanabyiga bituma winjirana muri exam stress bakunda kudusereza ngo rekeraho ntahe nibyibuha ku munsi w'isoko noneho abakobwa rero benshi noneho nimbe n'abakobwa rero bobo n'ubu urumva ko turi kubahagurukira kubaganiriza abantu bose ni umukobwa uhageze hose ariko se azubaka wenyine uwo bazubaka nawe yigishijwe nande aje tuhazi ko kuba umupapa ari ukuba ikintu kidasanzwe wo gukorerwa wo gutegeka nibiba bibi ni wowe bazaseka isi urugo niruba rubi ni wowe uzangarana abana ugasanga akenshi ako kantu ni ikibazo gikomeye ku buryo dukeneye amateleviziyo menshi nk'uko Edite akora kuri women icyaduha n'abandi bakora kuri kubagabo kuri men bagakora icyo kintu abana b'abahungu bakigishwa uhereye hasi ariko ibi dukora nabyo c'est bon kuko urumva ko niba dukora ku muryango tukagira imana umuryango ukaba stable buriya niryo shuri rya mbere
byo shuri rya mbere nibisenyuka byose ubona buriya biba byarahereye mu mafamiye tuvukamo yego yego ntago umugabo aba mubi nta nubwo umugore aba mubi ahubwo ubwana bwe buba bwarapfuye kera ntigeze atozwa kuba umugabo noneho umuntu ajya no kuba umugore yabaye umuntu buriya hari ukuntu tutifitiye imibanire yacu ntago nibuka ikintu wambajije niba ntagiye kure yacyo cyangwa nagiye cyane nkarenza kandi wenda uri buze kukimbaza ariko ikibazo dufite nyamukuru ni abakobwa ni abadamu batigishijwe ariko kandi babura naho baplikira ibyo bigishijwe kuko umugabo ntahari umuhungu ntahari ariko ntago bivuze ko abagabo bose badahari hari abagabo bahari yes ariko iyo umugabo ahari nubwo bakunda kutubwira ngo abakobwa ngo urumva umugore iyo ari mu rugo arabungabunga urugo ari ukuntu abigenza nyine muri personalite kandi ibyo batwizeyemo yego turabifite ariko nanone iyo umuhungu atabaye maso umugabo atabaye umutwe habamo ikintu cyo kitari balanced cyo kuvunana umwe muri bo ariko nubundi tugarutse kubyo uvuze umugore nyine umutima umutima ni umutima iyo wayunguruye neza uri gukora neza nubundi ubuzima buba bwiza yego aha ngaha rero biraza kuma uvuze ibintu byinshi ariko icyo nkuye mu gikomeye nuko kuba umugabo muzima kuba umugore muzima biratozwa guhera umuntu akiri muto niyo mpamvu umuntu arerwa niyo mpamvu nibaza u Rwanda rwavuze ati ntabwo umwana agomba kuba mu bigo by'imfubyi mu kigo cy'imfubyi ntabwo wigishwa kuba umugore ntabwo wigishwa kuba umugabo nyine ubaho nk'uri mu ishuri isanzwe umuryango uhera hasi uyu munsi dufite ibibazo nk'uko wanabikomojeho bitewe n'amateka yacu ariko ntabwo divorce igaragara mu Rwanda gusa n'ahandi hose ku isi twebwe turakura ugakura wenda utaragize amahirwe ya mama utaragize amahirwe ya papa ukishakishiriza yego ugazahura n'umugabo nawe wabayeho gutyo mwese mukishakishiriza kugira ngo nyine ugakora ibyo wumva wuzi nawe agakora ibyo azi wenda mukagenda mudahuza mukazageraho mugarukira cyangwa se bikanga nk'uko tujya tubibona noneho hari ikintu nifuza ko dutindaho hari ugutegurirwa mu muryango ariko nanone se abakobwa n'abahungu bacu bageze igihe cyo gushaka arabitekereza akavuga ko ngeze igihe cyo gushaka noneho reka ntangire kwibaza ese ubundi umugabo ninde ese umugore ninde ibyo byo turabifite abakobwa bibaza abahungu bibaza urumva ngiye kuva mu cyiciro cy'umukobwa ngiye kujya mu cyiciro cyo kuba umugore bitarindiriye wa munsi umwe wa bridal shower abanza kugira umwanya wo gutegura kuba umugore agategura kuzamba nyine kuva mu cyiciro kimwe kujya mu kindi umwanya ubundi arawufite umwanya rwose wo kwitegura no gutegurwa n'ibimutegura akenshi kubera ko urugo ni ubuzima ntabwo wavuga ngo ni ishuri as such nubwo rigomba kubaho ariko ibintu byose abona ibintu byose yumva biramutegura kubera iki kubera ko ubundi umuntu agizwe n'umubiri uyu nguyu tubona body umuntu akagirwa na soul muri we mw'imbere umuntu w'imbere wa wundi mu kinyarwanda twita ngo umutima nama ari habamo ubwenge habamo ubushake habamo ibyemezo ufata habamo byose muri wa muntu w'imbere hakaza kuzana spirit umuntu ni umwuka ibyo bintu bitatu bigomba kubana neza mbere yuko umuntu ajya kubana n'uwundi muntu ku ruhande yakabanje akabana n'ibyo bintu bitatu bimurimo ikibazo rero dufite nuko ibyo bintu muri twebwe bitabanye neza birakimbirana ubwabyo ntibyuzuzanya birarwana hari ukuntu bitumvikana kandi iyo bitumvikanye resulta zigaragara inyuma ariko iyo ukiri wenyine ibitumvikanye bigumana nawe noneho biza guturumbuka cyane iyo ugiye kubana n'undi muntu
iyo hari undi muntu winjiye mu buzima bwawe nibwo abibona cyangwa se nawe ukagira trouble ariko ntumenye ngo kuko urabona ko kuva kera umuntu amakosa ye akunda kuyashyira kuri mugenzi we uzabyumva ngo abahungu baricara bati nta bagore bakibaho abagore nabo bakwicara ngo bagabo none ukibaza se ko tubona abagabo tukabona n'abagore ikizima kiri hehe habaye iki ubusanzwe nayo makimbirane abanza akakubamo wowe ku giti cyawe hanyuma mu gutegura umukobwa neza cyangwa umuhungu neza ubundi kwitegura kwiza ni ukubanza kwitegura wowe ukamenya communication yawe na wa muntu wawe w'imbere ariwe twita umutima nama cyangwa se ubwenge bwawe cyangwa ibiki nekereza ko ari naho igihugu cyavaniye abana muri orphelina no mu yandi ma group kuko nta uburi kwiga twese turiga nabiga n'abatiga bose bariga ahubwo yigiki kuko ntago bavuga ngo umuntu abyibushywa n'ibiryo byo mu rugo gusa kurya nk'umubiri urya ibyo wariye ku kazi hano nimpagera mu mpicyayi aho ngeze nje muri restaurant nje ahantu hose bya bindi nubwo bitari byo mu rugo ariko nabiri niko na soul yacu tuyigaburira buri munsi tugeze mu gihe aho dufite platform zo kurya nyinshi n'ama publicité n'amaki mu bihugu biteye imbere obesité ira iteye imbere cyane kandi mu bintu bavuga ko bibiteje imbere ama publicité arimo urabona ahantu hose hari ibiryo urareba ikiyapa cy'ibiryo ugahita wumva urashaka baga mukanyu urashaka pizza mukanyu urashaka kunywa coca kubera ko coca ibyapa byayo so dufite ibintu byinshi kubera iterambere bishaka kudukuramo swati tuvuge amafaranga buri muntu wese arashaka gucuruza buri muntu wese hari ikintu ashaka kukwereka iyo pizza kukwereka iyo baga kukwereka iyo koka cyangwa kahenken kari gusukika surukundo ni amafaranga nyine agushakamo nubona iryo cupa uragira inyota so inyuma y'icyapa hari ikintu umuntu hari umuntu wabitekereje hari icyo ashaka kugeraho tugaruke kuri soul yacu umutima wacu ubugingo bwacu nabwo burarya niki kibugaburira bya bintu duhora twumva buri munsi nibyo bizana ubwoba ubona abantu bafite kubera iki ntango zikibaho kubera iki amaze kumva ikiganiro cy'umuntu wa divorceje amaze kumva ikiganiro cyo kureba agafilme k'umugabo n'umugore bari kurwana amaze kubona ko homosexualité abantu bibanira bahuje ibitsina akabirekana mu gafilme babanye neza benjoye inzu ubuzima bishimye uwo muntu ibyo byose biri kumutegura ibyo byose biri kumugaburira biri kumujyamo noneho ikizarusha ikindi imbaraga azisanga ari cyo cyafashe umwanya munini abafite ingo nziza akenshi uzareba ntago bavugwa ntago bajya kuri social media niyo baje ubona abantu bose babatuka muje kwiyerekana muje gukora ikise ngo barahaze bagize gutya isi kuvuga ibyiza bimaze kuba ari nkaho ari kwirata ari ukwibonekeza ari ashatse umuntu niyumve yuko urimo urashaka gutanga urugero cyangwa kutransmit ubuzima bwiza cyangwa si byiza ariko ibibi uvuze ibibi bakamukomera mu mashyi kubera iki kubera ko umutima w'umuntu muri we mo imbere habamo ubwoba bw'uko ikintu kitari bugende neza ibiri bugende neza kubera ko akantu ko kuvuga ngo uri kwirata uri kwibonekeza habamo akantu kakubwira ngo ibyiza wabigeraho se ariko muri wowe mw'imbere ibibi wumva ari byo uhaye umwanya ukavuga ugatangira kugira ubwoba kandi ubwoba ni ukwizera kuri negative ni ukuvuga ngo ubu utangiye kubyizera yuko koko byakubaho noneho utangiye kwizera ko gusenya bishoboka zihari gusenya birashoboka ningenda tukabana ntibivemo nzahita nigendera aho kugira ngo mpfe yego urumva uyu muntu biragoye kugira ngo azubake yego biragoye kubera iki kubera ko social media tugeze mu gihe kiri digitalize aho ibintu byose bishaka kumaska bishaka kwerekana ibintu byiza gravité
icyiza bakerekana cyiza cyane bashaka kwerekana ikibi nacyo bakakiagrava nk'ubu hari ingo nyinshi ziriho zirubakika ariko ikintu gitrendinze mu mutwe w'abantu mu makuru kikinatwaye n'ubwoba ni nk'umugabo uherutse kwica umugore we mu Gatenga ako kantu kakakugendamo ukanaliza yatangiye kumwica gute umugabo n'uri mu rugo deje umugabo we narakara arahita avuga ati suku boyicana aranyishe umugabo na wahari ati umugore reka muhunge ntaramwica namaze kubona ko mugenzi wanjye yarakaye akagira aho mwica reka nange mpunge so icyo kintu cy'icyoba kiri mu bantu ni season tugezemo ni siècle tugezemo ni génération tugezemo tudashobora kwirengagiza ariko tugakangurira abantu kugira positive mind kugira ibitekerezo bizima kumva yuko haraga technique dukunda kwigisha no kwiga ko kuvuga ngo fight or fly flight or fight eske urahangana n'ibi bintu cyangwa urabihunga nuvuga ngo situation yose ije dukunda ibintu bitworohera urumva kwibana ngenyine biranyorohiye rimwe na rimwe ukavuga kubera papa na mama nabonye bitagenda kubera ko kwa kanaka bitagenda reka nibanire n'uwo duhuje koma abakobwa dutekereza kimwe reka mbane n'umukobwa dutekereza kimwe abagabo mbane n'umugabo dutekereza kimwe ukabura uraflightinze urahunze kuba wabana n'umuntu mudahuje kandi burya kudahuza si n'ikibazo kudahuza si ikibazo kuko duhuje twese n'ukuri abantu banahuza mu bitekerezo by'umuntu hacamo negative na positive ibaze muhuje mugahuriza ku kintu kivuga ngo mwiyahure cyangwa mwese mugahuriza mu gukunda ibara rimwe tukajya duhura twese twambaye amabara rimwe muyimagine twese twambaye amabara rimwe cyangwa umugabo n'umugore ibyo twita guhuza by the way iyo abantu bahuje bashobora guhuriza rimwe no ku bintu bibi ariko Imana yemeye ko tudahuza na personnalité tuzarebe no mu rushako sinzi ukuntu bigenda ari kubanza ari Imana ibikora kenshi muhura mudahuje uvuga abana utavuga kandi byo nubundi biba byarakwattractinze nibyo ukunda iyo uvuga cyane umuntu uvuga cyane ntabwo agukurura ariko ucecetse ubona hari ukuntu agukuruye noneho mwagera mu rugo bya bindi byakwattractinze bigatangira kukubera si kwacecetse cyane nanone birakabije ntabwo ari ibinakundaga urumva ugasanga uratangiye amakimbirane cyangwa se kwagrava kutumvikana mu gutoza abakobwa na wenda batarashaka twakabatoje kubabwira yuko igihe cyose utumvikanye n'umuntu ntabwo ari ikibazo ubundi umuntu mutumvikana cyangwa se mugonganiye ku kantu biba bigaragara ko mushobora ubushakashatsi bwemeje ko uwo muntu mwabana igihe kirekire kuruta umuntu mwemeranywaho ibintu ibyo ari byo byose ahangaha rero ni ikibazo kijya kiba nimuhuze kandi ukavuga ati umuntu mudahuza buriya ubushakashatsi bugaragaza ko ubwo mushobora kubana mu gihe se udahuza n'umuntu wagakwiriye kwitwara gute kuko aho niho hari ikibazo rero nimuhuza ukumva arakubangamiye wakwitwara gute tubwira abana b'abakobwa ageze mu rugo yabonaga umutipe basohokanaga baganiraga wamwerekaga utuntu ingeso ze kuko batatsindanaga biragoye kugira ngo azibone none bageze mu rugo atangiye kubona ibintu bitandukanye n'ibyo yabonaga atangiye kwibaza n'uyu se kose bongera ngo bangurani aho ngaho ye yagakwiriye guhita yitwara ati urakoze ikintu yakagombye kwibuka kimwe ni ugushaka akantu keza resulti igiva muri uko kudahuza ni iyihe ugasubira inyuma ubundi ikibabaje ni uko hari imyaka umuntu ageramo akaba atajya yihanaliza cyane ariko wazakura tufate nk'urugero iyo bakunda kuvuga ngo uyu mukobwa yabyaye ngo nibwo akunda mama we impamvu ni uko wanaliza reaksiyo za mama ukazikompara n'izawe ukabona wowe uri gutsindwa kandi mama wabonaga yarabishoboraga ugatangira kwibaza ngo gute iyo uri umukobwa banza utekereze no mu rugo papa na mama mu buzima
ibintu byose mwarabyumvikanaga waravugaga ngo ndashaka gukora buji iriho umuriro bakakureka ukayifata waratekerezaga ko mu mutwe w'umuntu guhera mu bwana ubwonko bwacu bugira akantu ka monkey brain gasimbagurika buri gihe gashaka nko kutesta buri kintu cyose ukareba ugashaka gucomeka ipasi ukibaza se iyi nzu buri yamenye petrole bavuga ngo kumena petrole ku nzu ugashyiraho ikibiriti biraka iyo uri umwana uhituvuga atari kuwabikora nkareba mama kuri hafi cyangwa umubyeyi ahita kubita udutoki ukarira ukababazwa nuko bakujije gukora icyo ushaka gukora ariko uko ugenda ukura ugenda ubona ese yashakaga ko ntashya burya byari bushye burya ingaruka zari kumera gutya na gutya so ahubwo abana b'abakobwa batangire batekerezo uzi ko hari n'igihe ugera mu rugo ukumva ni wanyu wahahunga kubera iki mama mbuza gutaha nijoro nari nibereye muri pati n'abandi bana use yabonaga biri bugende gute ukumva undi mwana wibera nko muri ghetto wifatira ibyemezo ukamwamvia ehubwo tuvuga atari kose uwama nkajya kwibana wa mugenzi wawe ntabwo uzi kwibana kwibana bisaba iki bisaba a b c d ese arabifite natabibona araza kwifashisha ubundi buryo ubushobora kuba butari ku murongo kugira ngo abibone iyo mama kubujije ngo witaha nijoro abashaka iki abashaka kugera kuki ako kantu niko abana b'abakobwa bagomba kwitegura yuko byose ndabyemerewe ariko siko byose bingirira umumaro ahubwo iki kintu ko nagishegeye cyane nkibonye cyamarira iki ese ubundi ntakibonye sinabaho twige kurekura tukiri abakobwa ukiga kurekura uzarebe umuntu umwana wabayeho bamufristra cyane akagira wenda nk'ababyeyi bamufunga cyane akagira igihe akarekura aho gato akenshi ujye usanga yaratojwe yaritoje muri we kurekura ibintu igihe bitagenze nk'uko yabishakaga ariko umwana watojwe kubona ikintu cyose igihe yagishakiraga niyo mama mushakashatsi bwerekana ko mu bihugu by'Uburayi kubera kurekura abana kuriya agera ahantu akuze ari wenyine ibintu byakwanga kugenda uko yabishakaga agahita yiyahura kubera iki ntabwo yigeze bamweretse a yashaka b bakayimuha ntabwo azi ko nyuma ya b haba c haba x haba y hakaba na inkoni hakaba n'igihe ibintu bitagenze neza ukabyihorera gutyo noneho abakobwa twige bige kurekura ibintu kutumva mu mutwe wabo yumve ko ibintu iteka bidahora bigenda uko abishaka hari igihe ibintu bigenda nabi hari n'igihe ibintu ubirekura tu bikaberaho icyatumye biza kwishyiraho amafilme menshi mu mutwe ugashyiraho amamarje urashoboye uri igitangaza uzabaho ntabwo abantu bose baremewe kuba abamiliyoneri cyangwa abamiliyarderi uriya yabigezeho yego yabigezeho uriya wapostinze yasohotse nka Miami ari urugo rwa kanaka ntabwo ari mwese tugomba kugendera rimwe hariya twese kuvuga ngo urugo rwawe urarukompara n'urwa kanaka umugabo wawe uramukompara n'uwa kanaka ibyo bintu byo kwikompara buri munsi kanaka arapostinze nange reka mpostinge akantu ko kutaba wowe no kutanyurwa nawe ako kantu kisha abantu benshi uburyo ubayeho uri umukobwa nuko nta wakureba cyangwa ngo arebe mo imbere ubundi iyo uri uko wari ubayeho wibaniye niko uzabaho no mu rugo rwawe ikintu gikomeye icyo kintu rwose ntabwo bitungurana uko wari ubayeho ugifite akavuyo ugifite ibisimbyemera ibindabyemera amatsiko menshi ubwoba winjiranye n'ibyanga nzagenda donc nta option yo kuvuga ngo nzafightinga n'ubusanzwe utajya ufightinga mu buzima utegereje ngo ke ubwo ubuzima bwanze reka ntegereze umugabo icyo gihe niba utegereje kuzabaho ari uko undi muntu yinjiye mu buzima bwawe deja wamaze kufailinga kubaho kuko nugerayo bikanga icyo wari utegereje kuri we kikabura uzahita rwose uva umuvaho cyangwa se uhita ubona ko byanze hamwe no kwiyahura no gutekereza kubabaza mugenzi wawe byose ushobora kubikora ahubwo twitegure tw'orchestringa bya bintu
bitubamo ni kutagira mama wawe si ikibazo ubundi hari ibintu tuvuka tuvuga ati yewe nubundi se nakubaka gute nta mama nigeze na papa nigeze abana babakire abandi bana bakuru ubukwe bakabaha inzu abandi bana babahaye imodoka oya ahubwo ugomba gufightinga selon ibyo ufite birashoboka ko naba nta mama nigeze ayo mahirwe ntarayabonye swat ariho swat yarapfuye ariko nshobora kuba umumama mwiza nicaye ngashakisha umwanya ndeba patati patata nk'uko babaho baba abagore ukicara ukabyiga uyu munsi platform zirahari ku ijana ryawe rya bando cyangwa ugahaguruka ukaza hano mu mujyi wa Kigali naga smartphone kawe ukicara ukavuga atari kubundi ni gute umuntu abo umugore from nowhere ubundi se ndubaka nka mama wanjye wenda nta n'urugero rwiza yaguhaye papa wawe nta rugero rwiza ukavuga uti nubwo abandi bose byanze mu bashuti banjye batanu byanze njyewe nshobora kumakinga difference ahubwo nabigenza nte ako kantu kicara ukatangira kwiga nk'umukobwa uri kumva iki kiganiro akabagejeje hano hantu turi nikikwereka yuko ashobora kuvamo umugore mwiza ko arashaka kwiga aba mbere bo babivuyemo deja we yavuze ati ato atangiye kudutesha umutwe na bya bintu byawe umugore kuki babwira umugore si ubundi gusa isi ese undi wagiye babwira abagabo uzabyica byibipakare so tutangire twige unezezwe kwanza no kuba umugore urabona rukuru twakuze bakubwira ati hati kuba umugore ni stress nk'abatipe bagatangira kubwira ati ya bya bintu byanyu mujyamo buri kwezi tukamera nk'aho turi mu madeba yerekana ngo kuba umugore ni byiza kuba umuhungu ni byo byiza akenshi baradutsindaga kuko wabaga udafite ibyo kwisobanura ubundi ukarangiza wakwibuka ukavuga ati si ubundi usitwe tubabyara uri kuvuga gutyo utarabaye mu nda ya mama w'amezi icyenda ngo ehengo dore iyo mvune noneho ntuwemenye ko iyo ni imvune ariko ifite result umugore ubundi imvune z'umugore zizana iki zizana result uwo muntu ibonye umuntu w'umusore umuntu w'umugabo umuntu w'umukobwa wazanywe ku isi n'umama wazanywe ku isi nkibaze nk'ubu mama wawe cyangwa mama wanjye aho ari abona turiho turavuga turiho turagira impact n'umugisha n'umugisha ukomeye ko buri muntu amenya ibintu nahamagariwe ishinzwe kera najyaga mbabazwa n'uko umukobwa asabwa ibintu byinshi avuga ko natwe imana yatwigijeho ariko ubungubu I'm proud of mpita mbona biryoshye mbona biryoshye iyo ugiye kwenjoyinga n'igihe twicara na Herve n'umugabo wanjye nkabona nkenjoyinga abana ashaka nko kumubaza nti nkawe rwose uri kwenjoyinga hari igihe mubwira ati kiteti ubundi ko ari abawe kutaba twite kutaba twise amezi icyenda ubundi nkamureba nkajya mwibutsa mutwite nko ku mezi ya karindwi ku kwezi kwa karindwi nkamubwira nk'udusitori twabaye ukuntu imodoka yikubise ukuntu nkababara ntise buriya wumvaga umeze ute mu nda isi mba ngira ngo yumve uburyohe bwo kuba umumama bwo kuba umubyeyi icyo ari cyo kandi ko urabikora nta birakuvunnye se uyu munsi ntibanjye mbyaye gatanu wenda harimo avortema abana bane ndabikoreye ubu ngubu ni imvune iza mu gihe runaka ikarangira washyiraho kurera ukumva biteye stress biraza mu gihe runaka birangire ahubwo wenda ikintu umuntu aba akeneye ni gute orchestringa ufata utwo tuntu twose ukatuvanga dufite image y'abamama ba kera ukuntu umumama yahoraga atese agize gutya abira ibyuya ukazategereza ngo uzenjoye ingaruka abana bakuze rimwe na rimwe ukagira ukafeyiringa abana bakubereye ibirungo noneho niho bavugaga ngo umumama ngo yaruhiye ubusa ariko tugeze mu gihe aho tuzi neza ko kwishima no kunezerwa bitava ku mugabo bitava no ku bana hari ikintu rero nanjye kukubaza wabaye nk'ubikomozaho turi mu isi y'ikoranabuhanga aho n'abantu bashaka kwerekana ubuzima bwabo kuri social media rimwe na rimwe ugasanga nta nubwo ari ubuzima buri riyo kubera ko umuntu akwereka icyo ashaka kukwereka hari abantu berekana ko nyine arimo arenjoyinga urugo ejo ukazajya kubona ukabona byanze twese ko mwatwerekaga amafoto biryoshye buriya nyine twaramasikaga hari ikintu dufite uyu munsi
cy'abana b'abakobwa wenda n'abagabo ariko gendagaruka ku bakobwa usanga urugo rwe arashaka kurushushanya nk'ibyo abona kuri social media arashaka kurushushanya nk'urugo abona muri film muri ya film na narimwe igitwereka urugo rubikeretse yo bashatse nyine kubereka urugo rurimo amakimbirane ariko kenshi aravuga ati jyewe umuhungu agomba ku propose yanjye igomba kubera ahantu hameze nyine agahora bigereranya n'ibyo abona kuri social media ese bihari cyo byangiza kuri uriya mukobwa ku rugo rwe kugutegura ejo hazaza he ku buryo wenda rimwe ashobora kubona umuhungu akavuga ati no no uyu ntabwo ari we nifuza hari icyo byangiza yego biracyangiza cyane birangiza cyane iyo utamenye gutandukanya social media cyangwa se ibintu ubona na reality icya mbere ugomba kumenya ko ntago biriya bintu ariko kuri impamvu ari n'umukobwa uzarebe ufata ifoto yawe tujya dupostinga uyigereranye nawe ku giti cyawe ese ubona ari kimwe ako konyine kajye kaguha image yo kuvuga ngo hari ibyo mbasha kwereka abantu ariko hari n'ukuri yego kandi ukuri wikugira ukuntu kukudanje kuko kuba wenda mwa washaka uriya nawe abonye studio nziza imufotora nawe yasa na wa wundi wamvia so tugerageze rimwe na rimwe nitujya gupratika ubuzima tuve muri muri digital ikoranabuhanga ubu ngubu turabizi ko hari ukuntu umuntu ashyiraho makeup izuru rikaba uko ubishaka amatama uko nyashaka bakampa amasosu uko nshaka ibyo bikwereke ngo tubikoreshe wenda ikoranabuhanga turikoreshe muri part zose bisobanura ngo uyu munsi nabishatse nahitamo umuhungu wenda tuvuge uvuye hehe sijui ariko nawe abonye amafaranga akabona studio akabona ibisabwa byose nawe yaba mwiza nka babandi bose ujye ubona so image zacu amashusho yacu mu mutwe ye kuba yandi twabonye ahubwo dukore tugerageze kuvuga ngo shyira ibirenge hasi umugabo umugore agomba gukora ibi inshingano zanjye nk'umukobwa ni izihe iterambere kera umukobwa yajyaga mu mihango akaguma mu rugo akaguma mu nzu impamvu nta kotekisi zabagaho ariko uyu munsi turagenda tujya mu rusengero turicara ubuzima burakomeza so gushaka ngo ikibazo ufite negative ubuzima ufite waciyemo nta mama nta papa nta shangazi nta ukugira inama ariko uyu munsi biratangaje ko hari umuntu wavuga ngo yabuze umuntu umugira inama inama ziri mpe partout knowledge is everywhere buri muntu wese yakubera inyigisho niba ushaka kwigira ku batsinzwe uzatsindwa niba ushaka kwigira ku batsinze uzatsinda ahubwo abakobwa bagerageze kuba positive banareme umuntu areme urugo ashaka areme ibintu uko abishaka n'ukuntu abikeneye avuga ati jyewe ndumva nifuza kuzaba umugore mwiza umugore mwiza ni cost hari icyo binsaba kandi icyo binsaba ntutekereze ko ari ukuzacupira kuva mu bantu no turi abagore turi n'ababyeyi ariko ntabwo twacupiye hari umwanya wo kuba umubyeyi hari umwanya wo kujyana umwana mu bitaro hari umwanya wo kwicara inzara zikavaho ariko hari n'undi mwanya ushobora kubishyiraho birashoboka ko wabikora byose kandi bigakunda so numva rero abakobwa barelaxe bareka ubwoba ibintu bizagenda neza rwose nta mpamvu yo kwishyiramo ko ibintu bizagenda nabi ubwo bwoba bakura kuri social media ariko mu minota ufite mu masaha ufite ujye wisigariza iminota mikeya yo kwiga ni gute umuntu aba umugore mwiza ese umuntu aba umugore mubiryari ako kantu ntiduhaguruka tukiga tukabihagurukira ayashuwa yuko uzaba umugore mwiza mujya mugira se abakobwa cyangwa abasore babagana bakiri ingaragu bavuga ati jyewe ndashaka kwiga uburyo nzubaka urugo rwanjye numva ndota mujya mubakira yego turabafite bamaze kumva ko background ukuntu umuntu yabayeho bya affect uko azaba mu rugo dufite abajene batugannye
bavuga bati jyewe ndebera ndashaka ngo ndebera uko meze niba nta ikomere mfite noneho bifashe mu mahitamo yanjye turabafite benshi kandi antuka harimo no wakoze ubukwe ibi twebwe bibanza kutugonga bo akenshi ntibibagonga kuko agenda byiteguye gatavuga ati ni nkora kano birabyari bi ni nkora ibi birabyari bi akabanza akamenya ko ikibazo kiri muri we donc iyo nshaka ko umugabo ampori ruhande atamva iruhande abarwaye dependance affective ya ndwara yo kumva ko ushaka guhorana n'umuntu iyo yagiye abizi neza akavuga ati jyewe nzi ko ubuzima nabayemo background yanjye yanyafekta gutya noneho akabyevita mbere turabafite benshi none se twavuze kuri bya bindi bya bride shower tunavuga tuna groom shower ntago zo zinabaho cyane tuvuga kubijyanye no gutegurwa uyu munsi dufite amatorero abantu basengeramo itorero rya ryo ryose dufite ku murenge aho abantu bajya gusezeranira ariko bigaragazwa ko gutegura abagiye kurushinga bidahabwa umwanya uhagije uri umujyanama mu mitekereze no mu mibanire ubona hagakozwe iki kugira ngo kuba ku muryango dutegure generations zizaba zifite umuryango mwiza Excuse numva mu mashuri no mu mirenge no mu midugudu hashobora kubaho kuri habaho akagoro bakababyeyi hakabaho kwigisha abana kuko ntabwo tuba turi sure ko mu muryango ubundi nk'abantu bigira ariko ubu ngubu ahantu tugeze n'ise ahantu igeze nta hantu umubyeyi kenshi ahurira n'umwana ni kwisha aramwohereza ku ishuri nimugoroba muri devoir aramuzanira umukocinga kubera ko twese turi mu ntambara y'iterambere ari igihe dusanga tumisinze abana numva ku bwanjye kuko na ikintu maze kubona mpagazeho nuko umuntu wese atojwe urugo rwose rutojwe rwigishijwe rwabana neza umukobwa wese umuhungu wese wakwiga akemera kwiga yazaba umugabo mwiza tutitaye wenda kubikahiseke ko tutazi ukuntu yakuze nuko yarezwe numva ko turamutse dushyizeho kwiga bihamye abana bakiri bato mu mashuri bakigishwa ubundi umugore abaziki akaza umwarimu iryo rikabisomo muri ya myaka 10 n'ingahe tumara twiga rikaba ari isomo rihora ryimuka hakaza umwarimu uzi kwigisha abana batoya baba bebe umuntu aba umugore gute umuntu aba umugabo gute umugore agomba kwiga guseda submission akayiga akiri muto ibyo bintu turamutse tubyize tukaguhera mu mashuri irikabisomo kuko niho abana bababonera niho bamara umwanya kandi nibanumve ko ejo bundi nahoze nkurikirana ikiganiro abantu bunguka byinshi kuri submission iyo abantu bavuze submission benshi bumva babihuza no gutsikamirwa babihuza n'ikintu kitari uburenganzira bw'umugore ariko ndibuka iyo yari space kuri Twitter abantu bavuga kuri submission abantu basanga nta n'ikintu bafatiragaho mu kirere hari inshingano karemano hari inshingano societe iguha rimwe na rimwe wenda bitewe na societe yazubatse nabi zikaba zishobora gusa nkaho ari byo bivamo gutsikamirwa ariko ubundi umuntu agiye yigishwa nk'uko wari ubivuze ni ibintu byatanga umusaruro ikindi ama couples abantu abafiance batarabana ariko bari mu rugendo rwo kubana ese usanga kuba bajya bagana abajyanama mu mibanire bishobora kugira icyo bibafasha byabafasha cyane mbere yo kwiyangaja cyangwa na nyuma yo kwiyangaja kubana ntibishimire I said yes bya bindi byo gupfukama n'ibiki byinshi no kutwereka mu mafoto nibabyishimire cyane ahubwo bishimire content batwaye niyihe ibintu uri ugiye kujyamo urabizi nibaza ko baramutse bigishijwe bakabona mbere
hari nabantu baba bakeneye nk'umujyana mushobora kubabwira ngo ibi bintu mubivemo mbere kuko la majorite y'abantu batandukana baba barabibonye muri fiancée ukabibona ko mutazashobokana ariko ngo ukagira isoni none se abantu bazavuga gute none se bizagenda gute abantu bamaze kubimenya namutwaye iwacu abashuti banjye bose bamaze kumumenya ukagira ngo bamaze kumumenya ariko ntaraba nta kintu urasinyira wakagombye kubireka hakiri kare aho kugira ngo uzabireke noneho harajemo nabana harajemo mwarageze mu rugo so abantu bakeneye ubujyanama nkuko habaho ba pare ntidushake ba pare bo mu mafoto gusa ahubwo dushake abantu umujyanama ushobora no kukubwira ngo ibi bintu ndimo nibyo numwihutire guhisha ubukwe wenda abantu benshi bazi ngo abantu banga ubukwe batanyicira ubukwe ibyo bintu uhishe rwose n'ubundi bizajya hagaragara ni nko guhisha inda kutwite n'ubundi ibizagaragara ahubwo mushaka basa umujyanama niba uri kwanga babandi muziranye cyangwa mufitanye ibibazo ushaka undi muntu utari muri ako gasayiko akurebere akurebere akubwira ati ibi bintu urimo bishobora kuzagenda neza uyu muntu uyimureka cyangwa se mufate uyu muntu ubwiza bwe wabumuvanamo gutya kuko muri buri muntu wese habamo umuntu mwiza yego na cyakindi cyo kuvuga ngo igihe watsinzwe ngo ndekanye n'abatipe benshi ngo noneho uyu nguyu we uko bizagenda sinzamureka no wamureka ariko ufite nk'umuntu wakugira nk'inama ko hari nk'ibintu ushobora kurekera umuntu kwangira umuntu kandi bitari impamvu kubatse iyi akabaye impamvu mu byukuri shaka umujyanama utari muri ako gasayiko kandi ikindi wenda nabwira abantu kuba wakoze mistake kuba wafailinze kuba watsinzwe ntago bisobanura kuzahura utsindwa na nyuma yo gutsindwa hari ubuzima ari nk'umukobwa uba warashatse akagera mu rugo akabivamo uyu munsi akaba yitwa umukobwa akaba akikoreye deception yahuye nazo ngo abagabo ngiye nabavuyeho ntago nzongera gushaka ariko ntabwo ari byo wakomorwa wakwiga amakosa yabayeho yaba mu mahitamo cyangwa ayo wakoze n'ayo bagukoreye ahubwo ukavuga uti noneho reka nitegure kuko ntabwo ari byiza ko umuntu aba wenyine icyo cyo rwose nubwo waba warakomeretse bingana iki nubwo waba warabonye mama wawe na papa wawe barwana abakobwa twababwira ngo si byiza kuba wenyine ahubwo itegure uko wazabana n'undi muntu kandi birashoboka hari icyo turimo turanagana no kumusozo kubera ko n'iminota yacu irimo iradusatira ndagira ngo nkubaze nk'umujyanama mu bijyanye n'imibanire mujya mwakira ingo byanze rwose byanze ejo ukabona kubera kwisobanukirwa birongera birakunze yego hari ingo tujya twakira rwose byanze bivuze ngo abantu bafite ibibazo bashobora kugana abajyanama abantu bafite ibibazo bashobora kujyana abajyanama kubagana hari igihe mushobora kugana umujyanama bikaza gukunda hari n'igihe ushobora kugana umujyanama bikanga akagufasha kubivamo kuko nabyo birashoboka hari igihe uba ukiraho warabuze imbaraga zifata icyemezo nabyo birashoboka kuko hari ukuntu undi muntu wo ku ruhande ashobora kukurebera akakubwira ati ibi bintu ntibizakunda ahubwo mubireke hakiri kare kugira ngo buri muntu wese abe agarura ubuyanja aho ari wenyine yongere yiyubake byenda amahirwe azaboneka ubutaha ibyo nabyo bibaho ariko kugumana ibintu ku giti cyawe no gufata ibyemezo ku giti cyawe rimwe na rimwe byo kugenda cyangwa kuhaguma byose bifite risiki umuco wacu se utatwemerera kuvuga kwigaragaza kwimena inda wo urawuvuga iki ushobora kuba ufite aho uhurira n'isenyuka ry'ingo ntidushaka kuvuga ntidushaka kugaragaza ibintu byacu turamaska ko bimeze neza hari icyo bihuriraho buriya n'isenyuka ry'ingo birahahuriye cyane bihahuriye gute bihahuriye ko mu muco nyine ntago twimena inda ntituvuga ibiki ntago uvuga ibyawe utajya kwishyira hanze ariko ni umuco mubi kandi ntabwo ari abanyarwanda gusa
nakantu kaba mu muntu ka ego ko kubwiyemezi atanseka atancisha mu ijisho ariko turabwira abantu bafite iyo ngeso ko hari igihe wowe uba wikunze impamvu nuko ibyuhishe aho ngaho byanze bikunze abana banyu biri kubabaho resultats zigaragara mu bana banyu wenda uravuga uti reka nze ngiye ngira imana sinsebe ariko abana bawe aho bazajya bo ntago bazabyihanganira ibyo bintu so ikintu cyo kutavuga ni kibi cyane kandi ubitse uburwayi ubitse ibintu bitagenda neza wenda wa umuntu akenshi yanga ngo aranyumvira ubusa aranyumva ntarange washaka umujyanama umujyanama wa wundi wagufasha guheka ibyo bintu kandi nago ari mu muco cyane niba ariko nabyita nuko tubibyitirira ariko nubwibone nubwiyemezi tuba dufite bwo kuvuga ngo kana katanyumvira ubusa ariko uherekera aba mama bacu bagiraga banyirasenge babwira bagiraga abantu agenda akamubwira nubwo yamusubizaga ngo niko zuba ko agenda wihangane ariko yabaga yamuremye agatima uyu munsi nta yogosenga uri hafi ntunahukana ngo uje ku muntu wakurezo na wenda cyukora wigira muri geto yawe bakazabona gusa waragiye ufite akazi kawe ufite akazi kawe ugatangira ukagura intebe ukavuga ati singiye kuzipfira dushake umuntu ntago yaremewe kubaho wenyine nubwo wenda ari muri kadre yo kuba wagira umuryango ariko nta nubwo umuntu yaremewe kuba wenyine ugomba kugira inshuti ugomba kugira umujyanama buri muntu wese ku isi Imana yamuteganyirije ko agomba kugira umujyanama umufasha guhanduringa ibintu biri kukuzengurukamo nta nubwo ari ngombwa ngo ujye kumushaka ruko ugiye kujya mu rugo no uri n'umukobwa washaka umumarene washaka umumenta washaka urugo ureberaho ukavuga ati bari abantu nzabegera bambwiza ukuri helma eske urugo nibiriya tubona ku mafoto nari ama video batwereka cyangwa ukajya ugenda muri urwo rugo kenshi ukabireba bashwanye ukabireba bumvikanye ukabireba ari abantu bakwemereye ko winjira mu buzima bwabo icyo gihe ukahita uvuga utoki harageze ko nshaka ukamenya ko urugo ntabwo rubamo kunezerwa gusa nubwo ubona abantu hanze baseka ariko hari umunsi baba bashwanye hari umunsi biba bitagenze neza reka rero twaganiriye byinshi mu by'ukuri dusoza ikiganiro cyacu ni ubuhe butumwa utanga ubutumwa natanga naha abakobwa ko nibo twaganirije ndabasaba ngo babe abakobwa beza kuko iyo wabaye iyo wabaye mwiza ukibera mwiza ku giti cyawe birakorohera kwatractinga umuntu mwiza kandi nanone iyo uzajya mu rugo uba umugore mwiza icyo kintu nubwo kirimo filozofi nyinshi ariko icyampa bakacyumva neza yuko iyo wakilininze fayilo yawe ukagerageza gushyira utuntu twawe ku murongo umubiri wawe ukaba fit ubwo nibyo urya n'amasport ukora nibiki ikindi muri solo yawe muri wowe mwimbere ukamenya ibushake bwawe bitekerezo byawe ibyemezo ufata wizera iki wabitangira ikiguzi ukamenya ko ufite n'umwuka ukuriho kuba uri mu mwuka ikintu cyose life is spiritual ibintu byose ni umwuka ukiga umwuka ukurimo utegeka umubiri wawe utegeka soul yawe ese iwacu ubundi umwuka uhagenga nuwuhe soul imitima y'abantu biwacu imeze ite ukikorera assessment ukikorera wowe mapping ukiyigaho ukiyinjiramo hanyuma ukicara wowe ukabwira imana uti rero ngewe ndabona agafayiro kanjye kameze neza ubu ngubu nkeneye umuntu iyo exercice rwose bayikore arebe niba muri we ba bantu batatu bamurimo babasha kumvikana babasha gutekereza kimwe badakimbirana icyo gihe azaba ashobora kwinjiza undi muntu mu buzima bwe kuko uwo muntu naza yikimbiranye hari igihe utongana n'umuntu ukabona ko ikibazo atari wowe nawe siwe kuba batuye umuntu byamunaniye kubihandoringa ugakandagira umuntu wenda muri no mu nzira agahita avuga ibintu byinshi cyane tuvuga ati ntabwo ari uko mukandagiye ahubwo arandi hantu biturutse so ntabwo rero washobora gusoma icyo kintu utaramenye ko nawe hari umunsi wakoze amadega bitewe n'uko mwimbere muri wowe
bitari bihuye hari ibintu tujya dukora by'amakosa menshi ukaba ukicara ukaba watekereza umuntu nabikubera ku bintu muri wowe bitameze neza so tugerageza ku kantu niyo message nasorezaho ivuga ngo tuhandoringe ibintu biturimo bizadufasha no gufasha bagenzi bacu urakoze cyane reka tunabashimire cyane abantu bakurikiye iki kiganiro ndibaza ko ari abana b'abakobwa ari abagabo ari abasore kubera ko iki ni ikiganiro kireba umuryango muri rusange kuko twagiye tuvuga ibintu byinshi bireba umuryango iyo uvuze urugo nubwo twatinze ku mwana w'umukobwa ariko urugo ntabwo ari umwana w'umukobwa urugo ni umugabo urugo ni umugore urugo ni umusore wifuza gushinga urugo ndetse n'umukobwa wifuza kuba umugore turizera ko mwize byinshi bitandukanye ku bwanjye by'umwihariko nuko nasanze kugira umujyanama mu mibanire ni byiza birafasha ntabwo turabigeraho cyane ntabwo turatera iyi ntambwe ariko icyo twakubwira nuko wagakwiriye kubishyira muri gahunda uko ujya kwa muganga uko ukora siporo uko ukora ibintu byinshi bitandukanye byagakwiriye no kujya muri gahunda zawe kugira umujyanama akagufasha nyine kwivanamo wowe uriwe munyemerere rero ahangaha bariho dushyirira akadomo ikiganiro cya The Icon Women of Impact nshimira cyane umutumirwa wanjye isimbi rya Yesu ndagushimiye cyane turashimiye umutanzu utanze muri iki kiganiro murakoze cyane reka namwe mbashimire kuba mwadukurikiye mukomeze mugira ibihe byiza